Habayeho umugabo akitwa Ngarama, akaba n'umugaragu w'umwami. Ariko muri icyo gihe hariho igisiga kinini cyane cyitwaga Saruhara rwa Nkomokomo. Abantu bari barakigize indahiro, cyari igihangange, cyagiraga amaboko cyane, cyari cyarabujije umwami guturwa, dore ko abaganaga ibwami bose cyabibasiraga kikabica, kikabacuza utwabo. Nuko bose batinya kunyura muri izo nzira. Cyabonaga abafite amaturo n'amakoro bagana ibwami kikabica, ibintu byabo kikabirya nabo kitabasize. Umwami rero aza kurakara, agiteza ingabo ze ngo zikice. Zirahaguruka zijya kwica Saruhara rwa Nkomoko. Ariko Saruhara uko yakagize amaboko, yari igihangange pe, imanuka hejuru ingabo zose irazica, ihereye ku wa mbere igeza ku wa nyuma, ntihasigara n'uwo kubara inkuru. Umwami kubyumva biramugora, yohereza irindi tsinda ry'ingabo. Saruhara nazo ntiyazirebera izuba, irazica, ntihasiga n'uwo kubara inkuru. Nuko amayira ajyaga ibwami aherako arasiba, kuko urumva nta bantu bari bakigera ibwami nyine, bari baratinye icyo gisiga kabuhariwe Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga. Bukeye Ngarama arabyitegereza, niko kubwira umwami atari kuzi n'ikindi, njyewe ndashaka kwica kiriya gisiga cyakubujije kugendererwa, ndashaka kwica Saruhara rwa Nkomokomo rwose, umwami w'ibishwi n'ibisiga. Umwami aramwitegereza aramusubiza ati: "Ngarama urabeshya, ntiwakwica Saruhara. Saruhara nayiteje ingabo nyinshi irazinesha zose irazica. None rero Ngarama wimbeshya, ntiwashobora guhangana na Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga. Rwose nzi ko uri umugabo pe, ariko ubugabo bwawe ntabwo buruta ubw'ingabo zanjye zishwe na Saruhara rwa Nkomokomo." Ngarama niko kubwira umwami ati: "Nyagasani, ntinica Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga, uzankorera iki?" Umwami niko kumusubiza ati: "Ngarama we, nuramuka wishe Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga, nzaguha uruhande rw'igihugu cyanjye, nawe ube umutware, utunge utunganirwe." Ngarama arakugendera, acurisha ubuhiri bw'icyuma, kandi abwira umwami ati: "Mumbagire inka." Umwami arayibagisha. Ngarama afata uruhu n'amaraso bya ya nka, uruhu araruzingazinga, amaraso arayisiga, ayasiga umubiri wose. Afata uruhu ararwifureba, arakugendera n'aho Saruhara yari yaraciriye ibintu, arambarara hasi mu nzira, akinja itako, afata impiri ye neza mu ntoki. Inkona iraza iramurora, iritegereza, niko kuvuga iti: "Uyu mupfu wapfanye agahiri n'agahinda ntabwo namurya ngo mushobore." Irigendera. Muri uwo mwanya haza ibindi bisiga byinshi bigarukana n'inkona, biri kumwe n'umwami wabyo Saruhara rwa Nkomokomo. Biraterana, birora aho Ngarama aryamye, biramwitegereza. Saruhara ibwira Sakabaka iti: "Ko naherukaga uriya kagabo, ntabwo warya uriya mupfu?" Sakabaka iramwegera, iramwitegereza, igaruka bwangu iti: "Uriya mupfu wapfanye agahiri n'agahinda simbashije kumurya, murambabarira. Kumurya byaba ari ukwigerezaho pe." Saruhara ibwira ingurusu iti: "Jya kurya uriya mupfu." Ingurusu iragenda, isanga Ngarama yahindukije ijosi. Ishya ubwoba, igaruka ivuga iti: "Uriya mupfu mu mabyiruka yanjye sinigeze murya, none rero sinjya kumurya kandi yarapfanye agahiri n'agahinda." Ibisiga byinshi bimugeraho, ariko byanga kumushira amakenga, birigarukira, bibwira umwami wabyo biti: "Ntitubishoboye da." Saruhara nayo ariko yari ifite akoba, ariko nyine yarikomezaga nk'umwami w'ibishwi n'ibisiga, dore ko yangaga no guhara ishema ryayo n'igitinyiro izindi nyamaswa zari ziyifitiye. Niko kubwira ibindi bisiga iti: "Sha murasara, uyu mupfu mu mabyiruka yanjye naramuriye, namuriye mu Mutara w'Indorwa, namuriye i Bunyabungo, namuriye i Buryasazi, namuriye i Bunyabuntu, kandi mpora murya iminsi yose." None rero mwese ndabagaye, ntimukwiye kuba abagaragu ba Saruhara mba ndoga Nkomokomo, ndetse ahubwo n'ibirimba ndabatsemba mwese. Ibisiga birasubiza biti: "Nyagasani, utwica cyangwa udukize, ariko uriya mupfu wapfanye agahiri n'agahinda ntidushobora kumurya." Saruhara iti: "Murimbwa mwese, njyeweho uriya mupfu ngiye kumurya kuko nta n'icyambuza kumurya." Nuko iramanuka itanda amababa imbere ya Ngarama. Igihe ishaka kumudonda mu jisho, Ngarama ayikoza ubuhiri mu mashami. Saruhara yumva irashize, ariko yihagararaho, ipfa kwihangana. Ngarama nawe yungamo. Saruhara igondeka ibaba, itereka ngo uturuke hepfo sha. Ngarama aribirindura, ayikubita ubuhiri ku kinwa, ubwo kiba kirapyinagaye. Saruhara irisimbiza ngo imukubite urwara, Ngarama ayikonje amaguru. Abonye ko ayicogoje, asohoka muri cya gihu, abaka umuheto we, ayikubita umwambi mu ibaba, urayahuranya. Aritaza, ayivuza amahiri menshi, arayica. Ibisiga byose bibonye bikizwa nayo byameze, ndavuga amababa. Sibwo Ngarama yivuganye Saruhara rwa Nkomokomo. Nuko amaze kuyica, atuma ibwami ngo baze kuyiheka. Baraza barayitwara, bayereka umwami, bose batangarira ubugabo bwa Ngarama. Umwami aramugororera cyane, amugabira inka nyinshi. Ngarama aratunga, aratunganirwa. Ibwami naho harongera haragendwa da. Sinjye wahera hahera Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga.